naye Yesu ni amani. Ukiwa naye Yesu ni amani. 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 Upendo. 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 Furaha. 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 Ukiwa naye Yesu ni amani. Ukiwa naye Yesu ni amani. Mwese muhagurukire hamwe nk'abasirikare ba Kristo, hanyuma musohoze iteraniro. Kabiri gatatu. Haleluya! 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 Tubikirize tuti amen. Baririmbyi murakoze, Yesu abaho umugisha. Abana aho mwicaye muhaguruke namwe musohoze iteraniro. Rimwe kabiri gatatu. Nibwo mwasigaye mwicaye ntabwo muri abana, mwarakuze muri abasaza n'abakecuru. Ni korari. Hahagurutse abana batari korari. Korari y'abana namwe muhaguruke, cyangwa bahagurutse muri za korari. Murakoze cyane. Yesu abahereza umugisha. Iriya niyo shalom. Reka rero dusabe abakristo bo kuri uyu mudugudu wa Kavumu, namwe aho mwicaye mugejuru musuhuze iteraniro. Rimwe kabiri gatatu. Haleluya! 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 Amen. Murakoze, Yesu abaho umugisha. Hanyuma turagira ngo abadiyakoni aho muhagaze, mwe ntabwo ari kenshi mujya mwicara, ariko aho muhagaze dutere haleluya. Rimwe kabiri gatatu. Haleluya. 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 Jenda balance bite. Bari hahandi. Yesu abaho umugisha. Hanyuma turagira ngo dusabe abayobozi bacu ba mwarimu nabo badusuhuze, Alexia na Egide nabo basuhuze iteraniro. Haleluya. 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 Amen. Dusabe undi mushyitsi musangwa Mama David nawe ahaguruka asuhuza iteraniro. Haleluya. Haleluya. Mama David muramwibuka wabikavumu? Yego. Murakoze cyane. Uriya ni madamu w'abashyitsi, uwo ni madamu. Turagira ngo rero twakira abashyitsi, duhere hano imbere abakristo baturutse mu yandi matorero hirya no hino, bumvise ko dufite abashyitsi bakaza kudufasha kubakira no kumva ubutumwa bwiza, badasanzwe bateranira hano i Kavumu. Turagira ngo aho mwicaye namwe muhaguruke tubakire. Bashyitsi mugejuru tubakire. Mukomere Imana amashyi menshi, dushimire Imana cyane. Namwe nimusuhuze iteraniro. Rimwe kabiri gatatu. Haleluya. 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 Amen. Yesu abahereze umugisha. Tugiye rero kwakira abandi bashyitsi bacu, abashyitsi bahire twatumiye, batumye duteranira hano uyu munsi. Murabizi ko atari kenshi duteranira hano, duteranira mu rusengero. Hano rero tuhateranira hari impamvu, cyane cyane impamvu y'abashyitsi.
kugira ngo tuze ahisanzuye twidagadure tuvuge Yesu. Hari abashyitsi rero bacu bari hano twatumiye baje kudusura, barangajwe imbere n'umushumba wa paruwasi ya Kimisagara. Ndagira ngo nyakubahwa mushumba mwigire hino musuhuze iteraniro kandi mubonereho kutwereka abashyitsi bose mwatuzanye. Yesu ashimwe. Hongere Yesu ashimwe. Amazina nitwa Pastor Twahirwa Baba, abandi umushumba wa paruwasi ADPR Kimisagara. Tunejejwe n'Imana, dushima Imana yabanye namwe, yabanye natwe, twageze aha ngaha amahoro. Reka tubereke abo twazanye nabo. Ndi kumwe na Pastor Safari n'umutambukanyi wiwe bigire hino. Urabona ko ari abasirimu bajyanishije. Tuvuga mena cyane, reka twumve n'ijwi ryabo. Haleluya. Haleluya. Turaramukije mu izina rya Yesu. Haleluya. Haleluya. Mani bamuzi. Birumvikana hagomba kubamo base, hakabamo na auditorium. Mwakoze cyane. Turi kumwe na diakoni muvandimwe, akaba inshuti ya korali Senga cyane, reka nawe adusubize. Haleluya. Haleluya. Tubasabe nabo basuhuze iteraniro. Mufite uko mwari pese ntago nkuzi. Ndasaba perezida wa korali Senga nawe yigire hino asuhuze iteraniro. Haleluya. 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 Abacuranzi ba korali Senga namwe nimusuhuze. Gatatu. Haleluya. Mbonge yindi. Haleluya. Mbonge yindi. Haleluya. Amen. Hari abaterankunga baje bageze aha ngaha, barambije ibiganza turebe ba korali Senga. Mwakoze cyane. Mwakutirira nyakubahwa mushumba nuko kandi Yesu abaho umugisha. Ndashima n'Imana ko umushumba wanyu ari umukorege wanjye, twarabanye. Imana ikomeza amaboko. Yesu abaho umugisha. Haleluya. Hanyuma turi kumwe n'undi mushyitsi, mukozi w'Imana Bazena Faustin, guturuka hariya Kinazi, nawe yigire hino abasuhuze. Haleluya. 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 Nk'uko umushumba wanjye bivuze,
Umunyaneza Faustin, Paruwasi ya Kinazi. Imana iduhane umugisha. Amen. Bariya abantu b'abasirimu bakenyeye, muhaguruke musuhuze iteraniro. Muhindukire murirebe, nawe urisuhuza utarireba. Muhindukire murirebe, hanyuma mama Mutoni nababarire musuhuze iteraniro. Amen. Impamvu bakenyeye muraza kuyimenya. Muhaguruke rero twakirane. Kakaririmba ariko gasusurutsa kari. Naririmbye byagenze bite? Abana b'Imana ni beza, bambaye ubwiza bw'Imana. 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 Rimwe kabiri gatatu. Hobera umuntu uri iburyo bwawe n'ibumoso, umwifurize umugisha w'Imana, umwifurize ibihe byiza muri iki giterane, umwifurize gufashwa no kugubwa neza. Imana ibahereze umugisha. Haleluya, haleluya. Igiciro cyinshi abagana ikivume kugira ngo amuze Imana. Iwe wamuze amaraso y'igiciro cyinshi abagana ikivume kugira ngo amuze Imana.
rwacu rwacungura bamwizeye abakiza urupfu. Yesu yabahaye imbaraga z'umwuka wera, ubahishurira ubwiru bw'Imana ngo baneshe Satani. uwo mwami yabahaye imbaraga z'umwuka wera, ubahishurira ubwiru bw'Imana ngo baneshe Satani. Yesu nk'umukiza yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana ntibakira bisi. Abizeye Yesu nk'umukiza yabahaye ubushobozi bwo kuba abana. Yesu nk'umukiza yabahaye ubushobozi. Yesu musagishe Uzagisha ayo mazi umwami mwiza uyabikoreze. Yesu wacu Yesu ntacyamunaniye araguha amahoro. Yesu ari ku rugi rw'umutima wawe, dore arimo arakomanga. Niwumva ijwi rye ntiwinangire, hoya kigureye. Umwami Yesu ari ku rugi rw'umutima wawe, dore arimo arakomanga ashaka kwinjira. Nyamara niwumva ijwi ry'umukiza ntiwinangire, witembere yegere. Dore ufite ingorane umaranye iminsi zikugoye, wabuze n'umwe wagufasha. Yesu yinjira muri wowe, byose arabihindura bishya. Dore ufite ingorane umaranye iminsi zikugoye, wabuze n'umwe wagufasha. Yesu yinjira muri wowe, byose arabihindura. Oya Yesu musangishe Uzagisha ayo mazi uyabikoreze. Yesu ntacyamunaniye araguha amahoro. musangishe Uzagisha ayo mazi uyabikoreze. Yesu ntacyamunaniye araguha amarira mekurira imitima tinyituze, rombe ijambo ry'ihumure Yesu yarandesheje. Amarira mekurira imitima tinyituze, rombe ijambo ry'ihumure Yesu yarandesheje. Amarira mekurira imitima tinyituze, rombe ijambo ry'ihumure Yesu yarandesheje. amarira mekurira imitima itigituze. Amarira mekurira Yesu yaranesheje. uhabona amakuba, Kuko umutima oya ntureke kwiringira Imana yacu. Iyaturengeye cya gihe n'ubundi izaturengera. Cya gihe n'ubundi izaturengera. nubwo imbere yawe
wabona amakuba nubwo imbere yawe ukabona umutima Uwabona amakuba imbere yawe, uwabona umwijima nubwo imbere yawe, uwabona amakuba nubwo imbere yawe, uwabona umwijima. Umutima oya ntureke kwiringira imana yacu, iyaturengeye cya gihe n'ubundi izaturengera. Umutima oya ntureke kwiringira imana yacu, iyaturengeye cya gihe n'ubundi izaturengera. Sabayirame kurira ibiti gikuze, umva ijambo ryihumure, Yesu yaranesheje. Sabayirame kurira ibiti gikuze, umva ijambo ryihumure, Yesu yaranesheje. Gishyitsi cya Dawidi, ongera wivuge, umurizi imitima, dore ifite kwiheba. Gishyitsi cya Dawidi, ongera wivuge, umurizi imitima, dore ifite kwiheba. Ni wowe gisubizo cy'ibibazo byacu byose, ni wowe buhungiro tugiramo tugakira. Gishyitsi cya Dawidi, ongera wivuge, umurizi imitima, dore ifite kwiheba. Ni wowe gisubizo cy'ibibazo byacu byose, ni wowe buhungiro tugiramo tugakira. Gishyitsi cya Dawidi, ongera wivuge, umurizi imitima, dore ifite kwiheba. Gishyitsi cya Dawidi, ongera wivuge, umurizi y'imitima, dore ifite kwiheba. Gishyitsi cya Dawidi, ongera wivuge, umurizi y'imitima, dore ifite kwiheba. Ni wowe gisubizo cy'ibibazo byacu byose, ni wowe buhungiro tugiramo tugakira. Ni wowe gisubizo cy'ibibazo byacu byose, sabayirame kurira imitima igituze, ijambo ryihumure, Yesu yaranesheje. Sabayirame kurira imitima igituze, ijambo ryihumure, Yesu yaranesheje. Sabayirame kurira imitima igituze, ijambo ryihumure, Yesu yaranesheje. Mureke tuvuge Imana neza, mureke tuvuge Imana neza. Twaba tubabaye cyangwa twishimye, icyo dusabwa ni ukuvuga Imana neza. Hari byinshi byatuma tuvuga Imana yacu neza, ikatuneshereza. Hariho byinshi byatuma, hariho benshi bazi ko yabibagiwe, nyamara twebwe hiturwanirira ku manywa na nijoro. Hari byinshi byatuma
akora ibirenze ibyo twibwira. Ureke tuvuge Imana neza, abantu babaye cyangwa twishime, icyo dusabwa ni ukuvuga Imana neza. Ureke tuvuge Imana neza.